Soni, none se bite? Mfa ntabwo nari mwerutse nyine, nari nciye hano uri kugasuhuza ngo tuganireho gatoya. Amakuru yawe se? Sha, amakuru ni meza, umeze ute? Shana, se uransura ukagenda ntuwongere no kumvugisha? Sha nyine telefone yanjye imaze iminsi ntazi akabazo ifite, gusa nyine nari ngukumbuye cyane. Ko mbona se ku makanze ubwo ko wabunoje byese, wari ufite gahunda none ndazikwiciye? Sha wapi, ni ibisanzwe kuri njye. Kwambara neza uri mu rugo bimeze gutya? Gusa ubu nambaye neza gute? Ndi kubona weekend wayambariye tu. Ngomba kuyambarira weekend, uyu munsi si yabera ko ari weekend. Shana, nanjye nari nciye aha ngaha asuhuzeho, nabonaga call yawe nayitegerezaga nkayibura, ahubwo ati kanze kureba ikibazo waba waragize. Sha nyine, gusa mbona nakwandikiye kuri WhatsApp, sinzi impamvu utayibonye, wandese. Mbese nigomba ni mu tuntu twinshi, nagiye navuye aha nagiye aha, ubwo nyine nawe ati ko mbonye time nanjye reka nsimbuke murebe ibinyamakuru yawe. Nyine nari ngufitiye amakuru, ntabwo nakubwiye, nyine narakubuze nawe wajya wanereranye. Mva nkubwire, suzi uncle wanjye noneho ari kuntereta bimwe, noneho yamaze no kumva imitungo hariya mu rugo badafite, we yandabuye nyine hirya, arumva se ngo twe. Reka zime neza kagira inkuru. Story ni ndende baby. Aya mazu. Yego. Ntabwo yambwiye, turaza no gusohoka nyine ntembereze angurire inkoko, nawe urabyumva, nubwo nari mberetse ibintu. Muraza gusohokera hehe? Ndaza kukurabura nyine mo gake, nawe uri hariya hafi hirya baguha akantu nze kwishyura, ariko nyine mwereka amakuru nyakwereka noneho atari byatewe, ari pratique. Sha, ubundi uba waranyanze, nta makuru ubuma, ibaze nk'ayo makuru yose umaranye igihe utangiye. Ikibazo, ubwoba mfite ni auntie abimenye. Auntie ntacyo yagutwara, auntie ndamwizera. Ntacyo ku mugabo we, noneho en plus pasiteri. Yesu we, azakwirenza rwose. Cyane ikibazo nyine mva nanjye ndabikora kubera ibyo bintu yambwiye nyine afite hanze, ariko nanjye ubwoba bube ngo. Sha, iby'ubwoba bireke, ntabirenze man, niwe wa mbere se, niwe wabaye wa mbere. Nyine nawe byumva gusa wumve ngo ndaryoshye, ndimo kumva afite akanyamuneza. Ngo yaguhaye n'imodoka, ahubwo araje guhe na convention. Nuko nyine sorry, nuko zimeze, sinumva kenshi cyane bimeze bite kubutambwira? Umutipe w'inshuti yanjye we. Cyane ugiye kureba kuko ndi kubona ukeye. Wese ko ari umurezi, ko nta kintu aba ntangariza, nimba nawe. Bite? Ni byiza. Iki cyuma ra. Umutipe wanjye nta kintu aba ntangariza na gitoya. Umutipe wanjye mbona acecetse. Sha ni shishi, umva ni shishi, nta kintu aba ariho, naho we baba bari kukwihereza. Kutambwira muri pasi. Wanyihereye pasi se shaka ushaka icyana nyine kiri kuko. Baba bari ku ikofa, ariko nyine ikibazo byasaba nyine kwitwara neza, barazumva. Kwitwara neza, turabona hari umuntu mukuru. Ariko hagati aho ngaho rero simbarogoye. Sinari nabamenye. Uyu mwana wamukuye he? Muziranye? Umwana ni umushuti wanjye. Ufite umwana mwiza, ugendana n'abakobwa bihagazeho kabisa. Ni umwana mwiza cyane. Arakeye. Ndakoze ibyawe. Kambe n'icyo moke. Ntari. Sister bitera. Noneho reka nkubwire. Imana ikunda abagabo kuko. Gute se? Sha kabisa. Kubwiye ko ikunda abagabo ntabwo nambeshye. Iki kiremwa yakiremeye koko umugabo. Cyanyereka umuhungu gutereta yarahiriwe. Ntabyo guhirwa. Uzi kuntijeho byibura urukundo. Ariko iminsi ntabwo byakunda, ni ukuri basi amasegonda. N'ubu ndumva ndi mu mavuta. Amavuta yose bakwita nde? Bakwita nde? Banyita Cyusa. Icyusa cyaje kusa ibyananiranyije. Icyampa nkaza bumwe busa mu kibuga cyo guhinga uwo murima Imana yageneye abagabo. Ese urumva byakunda? Nyine mumbabarire nari nipashe muremure, ariko Imana ntacyo yimye abagabo, none se ko baba baremye kugira ngo natwe tubone ibyo byiza. Birakeye Imana. Se cyusa twabonye umushyitsi ntiwambwe? Twamubonye. Umeze ute? Amakuru? Urakaza neza. Ako se makomeye. Nitwa Tesi, ndi mushiki wa Sonia. Uzajya wisanga hano ni mu rugo. Murakoze cyane. N'ubundi nanjye nari ndi kugenda. Yego. Wenda ningaruka ndahagusanga. Ushobora kuhansanga. Sawa. Yego. Tesi, utabona mvuye hariya hirya nkaza kukwegera. Numvaga uzi ikintu bita Emma. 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 Ama suma. Mumbabarire yabwo wasanga uri umwongereza. Emma ari ukuntu iyo ufashe igice cya Emma n'ikindi ari bibiri ukagenda ubyegeranya birakururana kubitandukanya byawe. Ariko noneho urumva nari nicara numva unkurura mbega muri make nza gake gutya bashatse sa. Reka nkubwize ukuri, si ukwirarira si ukubeshya, sinzi umuhungu utagukunda uko yaba asa, ashobora kuba ari impumyi, abaye n'impumyi yajya agira gutya agakabakaba agahita abyumva. Nuko reka nkubwize ukuri, sinzi umwanya nari nje kwirebera agafilime mba ndakubonye, ni ukuri ko Imana no gufungura televiziyo birananiye. Noneho sister nawe buriya ni Nyarugenge, ampaye akanya kugira ngo nkuganize nkwibwire neza. Sister inshuti yanjye cyane. None basi wanyemerera ukambera inshuti basi, yenda kuba mukunzi byo ntabyo nabona, basi mbe inshuti yawe njye nihorera hafi, urumva njye nihorera hafi yawe. Ibyo ntacyo bitwaye. Ntacyo bitwaye. Shansa kabisa ndishimye. Urakoze cyane. Urabinyemereye koko? Ndabyemeye. Ntabwo mbyemeye ko bimbwiye oya banza ndi kurota ariko. Naje ubucuti ni ibintu bisanzwe. None se reka nkubaze ikintu kimwe. Inshuti hari icyo bayumva? Inshuti? Terwa. Ariko inshuti ndashaka ko ngira inshuti nyashuti basi. Magara basi. Nyongereraho magara. Urabyemeye? Waba inshuti sometimes twajya duhura tukenjoyinga. Ukunda kwenjoyinga? Ndabikunda. Wow, ndishimye cyane. Rero buriya reka nkubwize ukuri. Basi ndumva ntazi. N'ukuri. Reka nkubwize ukuri. N'ibiganza byawe. Ni ukuri nakwikundira. Kandi ninkubwira fata ku mutima wanjye wumva. Mbabarira ni ukuri. Mbabarira ukore ku mutima wanjye umva ukuntu utera. Ntabwo ari bisanzwe. Basi reka nkubwire akantu kamwe kugira ngo uno munsi wirirwe neza cyane, numva nishimye meze neza. Basi kuko ikintu ngiye kukubwira numbwira oya, numbwira oya, banza umutima wanjye uri bwumvemo. None se hari icyo hanyuma turi inshuti? Ego sinakwaka ibirengereye ariko ibintu biri normal. Basi wanyemereye nkirirwa meze neza. Ibyo bintu byawe oya kamwe basi kamwe kamwe ruto rukonje. Ako ngako ndanze mbese nsanga naba niheze. Ibyo ntabwo nabyemera. Hano ni ngaho basi gashyira hanze. Uzi ko iyo ari ijoro ritoya. Umva rero reka nkubwire. Ndumva nshaka kuzafata umwanya tutari mu rugo tukicara tukaganira. Sha maze ndabona koko. Ndabona butoroshye bro. Uri kutakaramo neza. Oya. Nyine wari ugiye ndavuga umushyitsi wawe aticwa n'irungu. Sha ndakoze. Reka nkubwire. None watuma umushyitsi yicwa n'irungu koko. Ntabwo nakwicisha irungu. Isi wawe wadusize nyine yari ari kunganiriza. Kandi nyine buriya hari za gahunda nari ngiyemo n'ubundi sinzi nari nabonaga watinze ndavuga reka mbe nganiriza umushyitsi wawe. Reka nigendere turasubira. Bro nta n'akanimero mwatse. Abisha. Ya ntabwo njya nkwizera. Kanimesha nawe ucanze kanimero aka kanya. Sha ndamuzi ni umwana wacu. Umwana mwiza se. Umwana mwiza. Sha umwana mwiza byatari. Sha ndabona umusore w'ibogari nyine. Ndabona namukunda. Ntabapopotse se ko mwizera. Ikibazo aracyari umwana wese afite uduceri. Sha uduceri nyine aragerageza. Ariko ko yanamukunze nanakwihangana ndi kubona ari ibogari. Agusigiye akanimero se? Cyumva nawe ibindi bukabusura utinyuka amakare. Ariko ndaza se ko hamagaye numva ufite agahinda ntabwo nacitse intege babaye iki? Ndababaye. Wabaye iki se? Ese mama pasiteri wadutumiye ngo tuzaze kumusura ubu yagiye ko ntawe uhari? Ntawaba yamuhamagaye ngo yumve gahunda ze? Mama pasiteri rero ubanza afite ikibazo gikomeye. Ariko njye mfite ikibazo. Ndashaka kubaza ubundi ni nawe mumenyeranye cyane. Ubundi uriya ni pasiteri arakijijwe neza?